Reka ntangire gutya n'igitwenge cyinshi cyane. Ni ukubera iki mbivuze muri aya magambo? Ngiye kukumvisha nyuma y'amasezerano Vestine na Dorcas bakoranye na M Irene. Yeah. Ni amasezerano bakoranye agaragaza imikoranire yabo, uko bazakorana. Ariko wenda hano before wenda twumva ibyo mama wabo yatangaje. Ese ibi ngibi ubundi kuki ibi ngibi byabayeho? Kuki ibi ngibi byabayeho? Ese Irene nta bwenge yari afite? Ese Irene ntago yakwiye kuba yarabikoze kera kuruta uko yakiteza abantu, ndetse kuruta yuko yakandika title agashyiramo ngo "Abanzi baganye"? Ese abanzi ba Irene ni bande? Ni Mike? Njyewe sinzi nawe muri bunyumve neza, ntabwo numva kimwe n'uyu mugabo avuga ko abanzi be bari kuganya. Yego, turi muri iyi si nyine, niko bigenda. Irene ntabwo ukwiye kugira umuntu n'umwe urenganya, nta muntu n'umwe ukwiye kurenganya, nta muntu ukwiye gufata nk'umwanzi wawe. Kuruta uko biriya ni ibintu bishira. Ubundi ibyo ngibyo tubimenyereye. Umwana niwe baguriraga umwenda akayakuratisha abandi. Icyo ntabwo ari ikintu cyo kurata, kuko wowe Irene wakoze amahiti y'abo bakobwa arenze. Ahubwo kano kanya wari ukwiye kuba wavuga uti: "Noneho ikibazo kirakemutse, ubu nta muntu n'umwe ushobora kuba yadiringa n'abana cyangwa abashuke abe yabatwara." Ikindi, iyo uri kuvuga gutyo ugaragaza yuko wigize akaraha kajya he, bigaragaza yuko wigize uwa mbere, nta wundi ugukurikira. Ariko yego, n'ibyo ibyo ndabyumva kandi anabyemera, Ariko ntabwo njye nemera ko ibyo biguha gucheatinga abandi bantu cyangwa kubabwira. Ahubwo icyo twishimira ni uko mufitanye contract. Twese byaradutunguye ko utari ufite contract n'abo bana, wikitwaza Mike. Nubwo Mike nawe meruka ajya muri RIB, niba yaragitanze simbizi, ariko nawe namubwira agakomeza kwihangana. Ahubwo mukaba mwakongera mukubaka iyi showbiz, mukaba abantu bareberera umuziki, kuruta uko muzajya mugaragaza ko harimo amakimbirane, ukereka ko abandi barenze, ukereka ko ari wowe ushoboye, nyamara n'undi yabishobora. By the way, n'undi yabikora, undi yabikora. Yes, ni byinshi rero byagiye bigaruka kuri iri tsinda rya Vestine Dorcas, kubera saga zaga yabayemo hano. Niba ari saga, niba ari za, reka mbivuge gutyo. Hanyuma habaho kutumvikana. N'uyu munsi iyo hataba iyo saga, ntabwo wari kwirirwa ujya aha gutya ngo dukore no. Iyo rero ntabwo natwe turi bukumve gutyo gusa ngo tuvuge ngo birebe. Yes, ni that is good, ni sawa. Iyo ni byiza cyane, nta muntu utabyishimiye. Ariko nawe ntabwo twishimiye yuko uri buze ubwira abantu, ni nko kubwira urabona umwana ibyo ni urugero rw'abana. Umwana niwe usanga agiye mu bandi bana ngo ngo reba, ngo ni njyewe. Urumva nawe rero bibaye nk'abana, ubwana bwawe wabugaragaje. So rero reka mbumvishe amwe mu majwi nyuma yo gusinya. Ese basinyiye iki? Hanyuma ibindi byose uraza kugenda ubikunda kandi ubikurikira, genda.